Nashaka kubabwira ko ahubwo urabona ko n'umwambaro mushya nambaye, umwambaro ugezweho, hii ndiyo jezi, ureke bya bindi, bya bitenge nabonye ejo bundi bamurika. Maji mashine ya kuongea muuaji ukainject bahuri watu na inject mwenyekiti wa wasemaji mashine ya kuongea muuaji ukainject bahuri. Wowe Mana uri data, uri se w'imfubyi. I will not suffer here. I confess I will not suffer, bro. In any case I have to succeed, no matter what, no matter the situation. Ubu noneho impundu zavuzwe, noneho ngo Rugaju rigari ncena arayiciye. Mbona yambuye sha. Bamerewe bate Rwanda? Jangwani ati ni mashini ya kuongea muuaji, ariko nanone Rugaju ati wowe Mana uri data. Bati buri kimwe cyose niteguye kuzakinyuramo, buri kibazo cyose niteguye kuzakinyuraho kubera wowe Mana. Ngaya magambo batangaje bakiva muri gereza. Ibyishimo byari byinshi cyane, amarira n'umunezero mu mvura nyinshi cyane hariya Kacyiru. Abavandimwe basohoka muri gereza bateye impundu cyane, bababwira ngo bagiye kubafungura by'agateganyo. Abantu bari hanze aho bahise bishima, barasakuza, barasakuza, ariko n'abaho ngaho muri sare aho bari bo baburanira byari ibyishimo byinshi cyane. Impundu ziravuga, abagore baratera impundu, abagabo bakoma amashyi ndetse bavuza n'akaruru. Nyagasani, hari hashize igihe rero aba bavandimwe bibazwa uburyo bazava muri gereza. Nyagasani, ariko Imana irabikoze. Rugaju Rigana ati ndabizi kuri Imana data, buri kimwe cyose nzanyuramo, buri bibazo byose nzanyuramo, niteguye ko uzabinyuzamo kubera wowe Mana. Ariko se mwa bantu mwe, hariya se Imana yahabaye koko kugira ngo bari abavandimwe bave muri gereza? Buri muntu wese rero wabonaga abyishimiye, ariko nubwo babyishimiye hari abatabyishimiye nyine, nka ba bantu bavuze ati Rugaju Rigane bamushinjije abana batatu, ubu ngubu bari hehe? Ubu bari gutekereza iki? Bo muri bose bagiye kumureba barishimana, ariko nanone nyine buri muntu wese uje kukureba ngo mwishimane uvuye mu bibazo nagaruka bakwishimiye, ahubwo nyine nuko aba ariko byagenze, nta kundi yabigenza nyine, akabona biraje akavuga ati wa muvandimwe avuyemo, reka njye kwifatanya n'abandi kwishima. Ariko ku mutima ni uko Imana iba yarabiduhishe nyine, aho hantu tuba tutemerewe kuhareba, ari iyirebera gusa. Naho ubundi aha ntacyo mvuze. None se nk'ubu Jangwani ba bantu bavugaga ngo ni abavugizi b'ikipe ya APR, ubu ngubu bari hehe? Ubu barongera kuvuga? Mwa bantu mwe, iby'iyi si ni gatebe gatoki, ntawamenya ibizakubaho ejo, ntawamenya ibizaba kuri mugenzi wawe ejo. Ariko nanone ibibazo nk'ibi ngibi iyo bibaye niho ubona umwanzi wawe koko, abanzi bawe niho biyereka. Muribuka Rugaju Rigani atabwa muri gereza, muribuka amagambo Lorenzo yanditse ngo "Karume is very quick acting day". Ni nkaho yari ashatse kuvuga ati buriya ingaruka z'icyaha ziraje zivugire mu kanya gatoya. Ibyo bintu yabivugaga nyine azi ibyo Rugaju arimo arashinjwa. Birangiye hashize n'akanya gatoya ahita atabwa muri gereza. Rugaju atabwa muri gereza gutyo, ariko mu biganiro mwagiye mubona ku mbuga nkoranyambaga yari uwo muntu ngo wari wishimye cyane ngo kubona Rugaju Rigani avuye muri gereza. None se ubwo ayo ni amarangamutima, cyangwa nyine ni uko yabonye ko nta kundi byagenda, hanyuma nyine akavuga ati reka apfe kwivugira gutya abavandimwe bavuye muri gereza? Ati abari aho ngaho muri sare cyangwa se ahantu muri sitidiyo bari barimo, ati muhaguruke nsome ubu butumwa mbere y'uko nyine dukomeza ikiganiro. Ati abavandimwe bavuye muri gereza. Abari aho bose wumva bateye impundu, bakoma amashyi, baravuga ati abavandimwe nibagaruke. None ubu ngubu niwe umuntu uri gutangaza ku mbuga nkoranyambaga akavuga ati murakaza neza, twari tubakumbuye. Ariko se mwari mubakumbuye? Byagenze bite kugira batabwe muri gereza? Ni ayahe magambo yavuzwe kugira ngo atabwe muri gereza Rugaju Rigane? Ibyo murabizi muri benshi, sinanakigwa mbigarukaho. Gusa nanone ubwo nyine isi iba yakubonye iyo wa muvandimwe wawe wifurizaga urupfu ariko bikarangira adapfuye, hanyuma ugomba guseba nyine. Gusa nyine nubwo byari bimeze gutyo, ntawera ngo de. Ndetse nanone ngabo umwami yahaye amata nibo bamwimye amatwi. Kuba Rugaju Reagan bamushinjaga biriya bintu byose, nyine hari impamvu babimushinjije. Gusa nawe akiva muri gereza nyine, ibi yahise amenya abanzi be, ndetse amenya n'abakunzi be, ndetse ahita anamenya ngo ashobora kwitwara gute nyuma y'ibi ngibi. Rugaju Reagan, welcome. Jangwani, umufana w'abavugizi ba APR, nawe welcome. Ibyavuzwe ni byinshi, abantu bavuze ngo babaye abavugizi. Ubwo nyine nawe uri kubyumva, abakompita bawe nta kundi byagenda nyine, ibyo byose tugomba kubyakira. Gusa nanone tugashima Imana ko tukiriho, ibindi byose bizaza nyuma. Gusa ni ugushima Imana koko iracyakurinze kandi uracyakora ibyo wakoraga nyuma y'ubwo buzima wari uvuyemo aho hirya. Ariko se mwa bantu mwe, mutabona nizingiye kuri aba bantu babiri mukagira ngo nibo basohotse gusa? Oya, hari n'abandi basohotse. Nakubwiye ko impundu zari nyinshi aho ngaho muri salle bari bateraniyemo nyine, bakeneye gusomerwa imyanzuro, hanyuma bababwira ngo bagiye kubafungura by'agateganyo. Bose bagahita basakuriza hejuru, bakavuga bati: "Mana shimwa." Barapfukama, barasenga, batera impundu, baravuga ati: "Mana, urakoze kuba udukuye aha hantu." Byari ibyishimo byinshi cyane rero bivanze n'amarira. Ngira ngo namwe murabyumva mwa bantu mwe, kuba utari mu kintu cyoroshye utashobora kwikuramo, ariko ukumva barakubwiye ngo mutahe, ni ibintu bitoroshye cyane kubyiyumvisha. Amarira yabaye menshi, mbese ugira ngo barabakubise hariya muri salle, barimo barira, ariko nyine ayo marira yari ay'ibyishimo yo. Abantu bari hanze rero babonye basohoka batambaye amapingu, batera impundu, barasakuza, baravuga ati: "Mana." Mbese Kigali yose yahise ititira kubera ko aba bantu bari bakumbuye, kandi ni abantu bakunzwe cyane n'Abanyarwanda batari bakeya. Nguko uko Imana yabatabaye rero, bakisanga bavuye hariya muri gereza ku rukiko rwa gisirikare. Nyagasani Mana, uzi kurinda koko. Wa mugani wa Rigaju ati: "Nta kintu cyose kizantera ubwoba ndi kumwe nawe Mana, niteguye kuzabinkuramo buri kimwe cyose nzanyuramo." Naho Imana rero, abantu barasengaga bati: "Imana izadufashe abo bantu bave muri gereza, Imana izadutabarire bari abantu bazave muri gereza." Ariko Imana yabikoze, bavuye muri gereza ku itariki 26 z'ukwa 8 2025 basohotse. Reka twifurize rero ishya n'ihirwe aba Banyarwanda bacu bari barafunzwe, kugira ngo nyine bakomeze imirimo yabo. Kandi nubwo abantu batabakunda, Imana yo irabakunda, kuko umuntu we ni umuntu nyine, ni ikiremwa muntu nyine, nk'uko nawe ashobora kuba ari umuntu, nk'uko nawe ashobora kuba ari gutekereza ati: "Uyu muntu yaba yatawe muri gereza." Yego, abanzi bo ntibabura mu isi, kandi umuntu utagira abanzi ntabwo aba ari umuntu. Nguko rero uko byari byifashe hariya i Kigali. Induru zavuze, abantu bishimye cyane, ariko abandi nubwo bishimye bari guhekenya iryinyo bati: "Iyo baguma muri gereza." Gusa Imana yabarinze bavamo. Njye rero mubanye muri iki kiganiro nitwa Vincent. Reka nkwisabire kunshyigikira, ukande kuri buto subscribe kugira ngo amakuru ndetse n'ibiganiro nzajya nkora mbese bihita bikugeraho mu ba mbere. Komeza kugira ibihe byiza kandi ugubwe neza, nibyo nkwifurije, ndagushimiye.